Ukwezi kwa cumi na kabiri itariki cumi n'enye kuwa kabiri. Shalom, turakomeje amasengesho y'urugendo rwo kurangiza umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Abanzi bawe bambuwe ububasha. Esteri ibice 9 ku murongo wa mbere. Ku munsi wa 15 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adar. Itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusohozwa. Niwo munsi abanzi b'Abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiriraho ububasha, ariko birahinduka, Abayuda baba aribo bagira ububasha ku banzi babo. Haleluya! Abanzi bawe bambuwe ububasha. Ndagira ngo iyo jambo urirarane, uryiriranwe, urigendane. Abanzi bawe bambuwe ububasha. Bigenze gute? Ku munsi runaka, mu kwezi runaka, ku itariki runaka, itegeko ry'umwami rirahindutse. Umunsi abanzi bawe bari bagiye kuguhagurukira, umunsi abanzi bawe bari baririmbye ngo baranesheje, umunsi abanzi bawe bari bagiye kugiraho ububasha, ibintu birahindutse. Ni wowe ubagizeho ububasha, ni wowe ubagizeho imbaraga. Ibyo bikorwa nande? Bikorwa n'Uwiteka. Umva, Uwiteka arakubwiye ngo humura abanzi bawe, ububasha bwabo barabwambuwe. Mana nagushima ko umugiriye neza, umwambitse umwambaro wo kunesha, nubwo akicibona ari mu kuneshwa. Urakoze kumwambitse ingofero, ukamwambika n'ikamba ryo kunesha, nubwo akiri ku rugamba. Uko warangije kubivuga ngo abanzi be bambuye ububasha, ndagushima ko abanzi be bambuye ububasha. Ibimugora ubimukuyeho, ibimubabaza ubishize iruhande. Abanzi be batsinzwe burundu. Bizitwa amateka, higeze kubaho, twigeze kubyumva, bigeze kuza, ariko amateka y'abazazimangatane mu gutsinda. Ndagushimiye Data, guhaye mwene Data gutsinda, abanzi be bakaba bambuwe ububasha imbere ye, ndetse bagahinduka abaretwa be n'abagaragu be. Urakoze kubikoze, ni mu izina ryawe Yesu, umwami wacu n'umukiza wacu. Amen.